Nari mfite umugore mutumifu ndetse n'igitenge. Narabizana gaca bugufi. Narabisonga, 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 gwe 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 gwe. Ah. Kubita kuri ka kandi. Umugore arataka maze azana amazi. Kubita kuri ka kandi. Umugore arataka maze azana amazi. Kubita, yego, kubita, yewe, kubita, ye, kubita, wi, kubita, ye, kubita, ye. Oya. Mugore wanjye, ndagukunda. Icyo ushaka njye nzakiguha. Urukundo njye nzaruguha. Icyo ushaka njye nzakiguha. Ndagutanduke nibaguharika. Njye ndagukunda, nkwereke isi. Noneho ndakurikizaho ngo kandi amahwa yanyishe ndagashaka. Wowe gumye dufatire. Do si no kukubeshya singahe. Nanjye uri kumwe na mama Gisa. Bon, noneho ukomereze. Iyi ngiyi nyikoze inama. Yes. Hi sister. Hi. Zenguruka turebe. Hari umuntu wanditse muri comment aravuga ngo ahari kujya ikibuno hagiye amabere. Uwo muntu wamusubiza iki? Icyo namubwira rero, buri muntu wese agira icyo akunda. Ubundi se ko nawe nigeze mbwira ngo andongore, ko nifitiye chéri? Umva, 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 umva nkubwire, mbabara, ni ukuri kw'Imana, mbabara, marayiki nimufite ataci, mbabarira, marayiki, ni ukuri. Ni imodoka ingonze, ni moto, ni igare, ni iki? Sakwe, sakwe yo mukuru. Soma muzehe. Kiryoha gita amazi. Ibuka kera umukobwa wamukoraga ku ibere agahita afata inzira akagenda ari kurira, akajya iwabo, akagenda akakurega. Ariko umukobwa w'iki gihe uramukora ku ibere ry'iburyo agahita aguhereza iry'ibumoso. Wiriwe neza muzehe. Wiriwe. Wamara nk'iminota 10 udakoresheje ijambo ry'Icyongereza? Reka reka, Icyongereza nibwo buzima bwanjye. Tubwireho twumva, udusangize. Very good future to what it height hippo people and animals future tense you are meaning. Arega nje nabaye no mu Congereza, ko nabaye muri Amerika. Dushaka ibihe isi ko wambaye birandeba, ese birandeba kunyereka uko wambaye? Ndabishinzwe se? Ndakuzi se? Iki se? Kuko unyereka amata ko wagira ngo ni inkoko bamaze kubaga, nk'iki bantebye bitsinze. Ndareba iki se? Ndareba iki? Wenda da uri mwiza, ariko mwese ndareba iki? Eh? Tugiye ahubwo se turajana he? Wa musaza we, kuki umuntu akugana wumva? Ariko wa mukobwa we, umva, unyorohere na hari ahantu nzi, hari ubwo wari wambona na Ayo! nyine, hari ahantu wari wambona Nose na nimba nkubwiye ko umuntu agukeneye? Mbese ko umunyanaye birandeba. Ndagukeneye, ariko reka nkubwire, wakinishije mugenzi wanjye, njye ntabwo nshaka kunyinisha. None si wa mukobwa we, hari ahantu nkuzi? Hari icyo dupfa se? Hari ideni se nkurimo? None se Sara ntawuzi? Agaswi ngiki, ariko si nje nimukina vuba. Sara, uwo Sara ntabwo muzi rwose. Ariko muzereka nkubwire, ufite ibintu by'imikino kandi njyewe imikino sinyishaka. None se nguhe iki? Emera ibyo nshaka. Ni ibihe se ushaka? Tugende nyine tujye gukora pompo. Rakarakarakarakaraka, uzabaze nawe iwacu wapfuye guca. Reka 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 reka, genda. Kandi muze. Ariko si wa mukobwa we. Musaza, sinzi ikibazo ufite wa musaza. Wa mukobwa we, urukumbaze iki? Hari ideni nkurimo? Ah, urari mfitiye. None se urashaka iki? Va ujye kuzimya uyu muriro. Ego. Nyine. Bike ariko si ndazimya umuriro, narakubyaye se? Va, ariko rese wabyaye niwe wazimiriza umuriro. Rero wa mukobwa we, utangwaho sibyo, njye nifitiye umugore mu cyaro. Ibyo se ni ibiki? Vayo wana, abasaza b'iki gihe ni mwe mushoboye imiti. Vayo tugende. Ngiye kuguturitsa. Vayo tugende. Kandi ndaguturitsa. Kandi sinzi icyo ushaka wa musaza ze. N'undi munsi ntabwo ushobora gukinisha abantu babiri. Ariko se nkuziye wa mukobwa we? Wagenda, ntabwo ushobora gukinisha abantu babiri ngo njye nkwemerere. Ntabwo ushobora kuza kunzimiriza uno muriro. Ariko abasaza b'iki gihe mwigize ibiki? Ariko mwene Sengamba nahura n'akaga. Muzamubona ko umuntu azajya ahora arya amavuta buri gihe, buri gihe amavuta akamwakira. Wajya ukareba abasore bagenzi bawe. Abasaza b'iki gihe nyine nimwe mushoboye imiti, nimwe mushoboye akazi, man. Ese kuki umuntu akwinginga kabiri gatatu ntiwumve? Ariko ibyo ntabwo bindeba, kukuzimiriza umuriro se muzi hehe se? Erega wakinishije Sara. Sara se? Sara ndamuzi. Uramuzi wana ase wa musaza. Ubundi kuki uri kwigira nyoni nyinshi? Nambutsa nigendere, ko bahamagara itanu mwemera, ntugire ngo ni ukukuba hora umwana mbyaye, ntugushaka kungwisha mu ikosa koko. Ibyo se bivuze iki? Bihuriye se nuko utazimya umuriro wawe? Genda. Garuka hano wa musaza, garuka, garuka hano wana. Ntimukajya mwigira abantu bahaye mbonera. Ubundi se uba wigize ibiki? Muze, uranyibuka? Ahantu nigeze kukuba. Wikijijisha, tugende, tugende. Ko nawe nari ndi muri mood. Ibyo bya mood ntabwo bindeba, tugende. Nabivuyemo. Ubivamo kubera iki? Kuko habaye iki? Mu rugo bambujije. Iwanyu se nibo bagutegeka gukora pompo? Pompompo nasize umugore. Ese ubu Umugore umuntu akugiriye yanyitse. gutya pompopo ntabwo Ase twagenda? ubwo uwo mugore, garuka hano wa musaza, uwo mugore ntabwo araturusha iki? Uwo mugore azi kubyina pompo? Azi kubyina pompo. Azi kubyina pompo, akazunguza, akazunguza, azi kuzunguza, akazunguza pompo. Ariko si mw'abakobwa mwe, Urajya ubundi wajya. mwareka nigendere. Ariko buretse maze nkoza akantu gatoya. Uruzuye cyangwa urugwamo? Kora ibyo ngusabye. None se urukuru kunsaba iki? Nagusabye pompo, urumva cyangwa ntabwo wumva? Pompo, pompo si ni ibiki? Muze, ndabona uri akajeni, wambaye neza, usa neza, urumva? Mvemuko Wivuna. ntujya no kunkura kure. Eh, njyewe hari ahantu nkuzi? Yego. Hari ahantu nkuzi? Yego. Hari amafaranga yawe nigeze? Rerererere. Gikorera nigendere. Muze, twubahane, twubahane cyangwa nkubahe uko ubibona. Ariko muze, bundi Reba hano, hariya se niho muri kuvugana? Vugana nanjye, vugana nanjye cyangwa mere umujinya ubibone kirava vuba. Mvemuko. Urakora ibyo ngusabye cyangwa njye gute? nkwere? Gute uri gukina Ah, n'abantu? Buretse, buretse nawe masha, buretse, buretse, tonde. Mwandiza telefone nkahamagara polisi. Polisi se? Polisi, polisi ikemura icyo kibazo? Ntabwo igikemura. Ndetse polisi Polisi, ugomba gukora yagufasha. ibyo ngusabye cyangwa nkakwereka icyo nikwereka utwo nikorera. Ako si uko ko muze, kuba ndi kukubwira ikibazo mfite nuko nabuze undi nkibwira, wanyizeye koko ibyo ndi kukubwira? Ariko se ubundi ngenda kuzi? Ako se ni ngombwa ngo tumenyane? Sinshobora, reba ko sinshobora, urukumva? Njyewe ntabwo ndagatobera, urukumva? Nanjye muri izi karitsiye ndi mushasha, ntabwo bivuze ko mugomba kunyikora ibyo byose mwiboneye. Njye mfite umugore, urukumva? Ako se muze, muze, nakwihanganiye kuva kare, nari nakubwiye ko ndi bwakubahuke.